ngo yarakurihiye ngo yarakureze ngo wamutwaye menshi nimba urimo kugaruriza menderivari niba ari ukugira gute gihu kuri isaha simbyumva stop what baravuga ngo utazi ubwenge afimu bwe injije nkawe ikigoryi nkawe imbesire washakanye na papa kubera iki ese ubwo ngubwo wanga kurekura umwana ejo bamutereye inda hano mu rugo muri make aho wantumye kwa ba mwana twabonanye nkinjira bahise banyakira baransuhuza n'icyubahiro n'urukundo nuko barananze imana bampa icyo kunywa ndabo ariko baza no kumbaza icy'ingenza kandi narinje kuganira namwe rero kuko umuhungu wanjye yageze ahangaha nje kuganira namwe mu bijyanye n'inkwano kuko yambwiye ko hano hari umukobwa yahisemo yabengutse ariko ibyo bansubije Rome ibyo bansubije bihanukiriye yoo ari yihanukira ntabwo atinye kuvuga miliyoni eshanu bibasa muze miliyoni zingahe dorezido eshanu rimwe kabiri uko zireba intoki zingana reshanu iyi ni miliyoni nini miliyoni nini miliyoni nini kugira ngo ya gatanu nifata ku munwa ndumeko ntabwo byumvikana ibyo uri kumbwira umva ni inginzi ndahendahenda urabona rero guhendahenda ahantu uhazeye umugeni wirinda no kurakara cyane nahagurutse gipfuru sinabona nakundi nze ndikubwire nkubwire ko byananiranye uriya mukobwa rwose nabona gasa nawe rwose birimo irabyemera ari kuriya uriya ba mwana wanjye uriya miliyoni eshanu eshanu rwose udakuyemo nimwe ndavuga ntirengeye kubwira Romeo nta kindi namukinga areba ukuntu wenda yazashakisha ubundi buryo uriya mukobwa ntawabona ese miliyoni eshanu umuntu yazibona umva ngwire papa mbaru niga amatwi numva utangiye kujya hirya no hino utangiye kuzana andi magambo please nezeza umutima wanjye ushyigikire igikorwa cyanjye gusa miliyoni eshanu ni nyinshi pe ntazo twabona ubu urabimbwira nkuvuga ubura nankubise bugahera mu kirenge bukageza ku mutwe ubu urumva miliyoni eshanu njye nazikuraye gusa icyunzi cyo muze nta kibazo ushobora gutakwa amafaranga ariko hari ikintu mfite cyagukwa urukundo rwanjye urukundo ariko reka nkubwire buriya ndabona amafaranga nayo nabona njyewe icyo nabashe gukora nari nzamuka urukundo rwanjye aho mbasha gukeba nk'inkezi burya ngo inkezi ikere ko aho ingana nayo ibyo nabashe kugukorera narabigukoreye
ariko agasuzugura kuri yasuye kinasanze rwose bihabanye n'ibyo mubwira n'izo miliyoni no kuzimo uzukuna vuga garakaye cyane ibintu bikomeye ibyo nibimureba yarakatarakara ese ubundi umva ubwire wagerageje uriya mukoboka muri kwa kwa batawuze stop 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 iryo jambo rihagarike kugenda mukunda kandi nanjye nize mutima wanjye kwa nkunda nize kudukundana nzamukuru kundi rwanjye byanze bikunze nzabana nawe none umukobwa aragukunda byo ndabizi none se uzakuru ukunda umukobwa urwo rukunda rushyire se ko ari wabishakira miliyoni miliyoni ejano muze ntacyendera umutima wanjye njye mfite urukundo rw'ukuri nirwo ruzamukwa urenyumva muze sinde hano rero ndakwinginze icyo mbuze icyo mbaje gukora ko najye gukorera ibisigaye nkaba nabyo mfite urwo rukundo icyo ndongubaza Romeo nkibareze urebye ukuntu uriya musaza ameze sinumva ukuntu wavuga ngo n'urukundo kereka njye kumwima ngo urwo rukundo uzarwikorera urugendo urushyire se ngo akira nakuzanira oya muze tuze ceceka tuzabanza ariko neri ibyo bintu ushaka kunkora ni bike ko sinakugize iki papa nakugize iki ndagusigaranye uri umukobwa umwe ngo uhabure kimwe ndakurihira amashuri ariko uri ukuntu ushaka kunsaba iki yaba ukuntu wari ugiye kumfakaza bwa kabiri ako si papa kakubaza ubu si ibyo tujye tuvugishwa njye ntabwo nigeze nifuza kugusebya ariko ibintu gukora ahubwo wowe urimo uransebya wowe urimo urankira ku isoko mpande igicuruzwa urumva byumvikana gusebya nte ibaze kwi ahubwo se kamubaze papa wabayeho imyaka myinshi niho wabonye umukobwa ukobwa miliyoni eshanu waramubonye reka nkubwire aho ngaho nimba batarazikowe n'ahandi urashaka neri wawe bazimukwe neri umukobwa wanjye miliyoni eshanu bazizana ariko reka nkubwire ese umukobwa wawe ni igice afite kirenze cy'abandi rego uri mwiza ikindi nshaka kukubwira ntubigire ngo madamu ibintu byose ntiyabimbwiye yambwiye detayi zose uko zagenze ariko wagize amahirwe arazanzamuka wari kubona uwo ndiwe papa rero bamubwiye ndumva hano ikintu gifite agaciro muri iyi nzu nicyo gitangaza cy'umugore icya mbere ubukwe ni ubwanjye ni njyewe uzubaka urugo ese ko ayo mafaranga yose ushaka kuyatwara iwanjye nzabaho gute ntuyatware nzabaho gute kutajya usubiza icyo kibazo ariko icyo kibazo uru rugo rusaba umunyu urashaka nzajya nza gusaba hano ibyo njya guteka iwanjye wumva nkubwire njye ngomba kukuremera nk'umubyeyi ariko nanjye nabonye ibyo ashaka rero kuki uba ushaka kunsumbuwa ni ukubera iki papa nakubashye nanze kuvuga nabi nukomeza kuzana ibyo kugusumba ahubwo ni mwebwe mu nsumba wowe n'uriya mugore wawe akusundura mugore wamubonye ni iki wowe mugore afite iki gitangaje gituma ibintu byose ari mu rugo bibura amahoro ariko nire uriya mugore wanjye ujya umubona ariko si mama nyuma y'uko ubura mama wawe uriya niwe wanshubije ibyishimo urumva none rero ugende gakeye icyumvikana hano urashaka ibyishimo byawe ntabwo ushaka ibyanjye wowe nawe ushaka ko wishima kandi ariko si nkavuga ngo uvuge nacecetse ngambwira kandi ikindi ugende gake nako si kamubaza ubu iyo aba mama akiriho wari kubona gukora ibi bintu ceceka winyuma kandi ndavuze ngo su ugeze aho umubita ntabwo kubita sahuko rero kamubwiye pa ubukwe buzaba wabyanga wabyemera izo mirongo eshanu urimo urashaka ese wafashe umugore wawe kuko mbona ari mwiza ari igitangaza nawe ukamushyira ku isoko bakazigura kumva ko ari uwanjye se rero nanjye ngiye kuba umugore w'undi muntu ibyo ngibyo ni umwanzuro wanjye si n'uwawe sinzi impamvu ubundi ariko hano umushaka wamutangiye gukena kuri mpamvu umushaka izo miliyoni eshanu murashaka kumucuruza kugira ngo mwongere mube abantu urashaka guhangana nanjye faranga ushobora guhangana nawe ikibazo ni uko kubera ko twumvikane rero reka twumvikane uwo musore w'umukene simushaka hano ese ndakubwira ko ari umukene sinzongere no kumvira iryo jwi
matwi yanjye kuko byumva narakorotiriye ubwo nimba atayafite kandi mpereye none sinzongeye kubonana n'umusino umwe uribeshya cyane wabyumvise ntabwo ibyo bizashoboka nkuko uzi kutare kuri ya mugore niko nange nazamurika ngiye ngo ngiye byandenze papa yicaye ngo harimo aravuga ibintu nange ntazi ngo rikubikura he kandi tekereza ko papa bifashe kwabwira ngo arashaka miliyoni 5 nuko papa angeza ahantu izo nkwana aho bukera nzagenda batana zitanze ariko reka ngwize ukuri uzi ko hari ibintu mbwira nkumva naseka nkumirwa nase kuba bazitanga n'agashya karenze karimba wambwiye kuri muri joking miliyoni 5 eshanu nyine ariko uzi amashuri wize se bivuze ngo amashuri nize barashaka kuyagaruriza ku mugabo none se kankubaza ngiye rwose uransekeje umva so kutanga kugushyigikira nk'inshuti yawe ese kankubaze ninde wakubwiye ngo ujye gushaka agatipe k'agakene niba atashaka gutanga inkwano bamwatse uwo nguwo azakugurira igitenge kigezweho cyangwa uzaba wowe mwarya zina ngo ndongora nitunge asekari wagiye ka ubushinzi n'ubushizi bw'isoni njyewe rero ngenda kugusukura ngomba gushaka umutipe w'umukire urumva umenyera buri kimwe cyose we ubuse ibaze ubuse kankubaze ushaka umutipe w'umukire pe ukamubona izo meneshana akagenda akazi ko wagire wakajya kuraza ku nkoni ya mushoro uzi ko wabimbwiraga nkibaza kuri urimo kujokinga ngo muzabana n'ubundi ngo ni nkaho umutunze ndetse ibyo bitwaye iki azagira abona akazi nawe yibeshaho ryari ugasuzugura umuntu akaguru ko nta mafaranga uriya ntaguzi mu mutwe we ntaguzi ngo afite nera uriya ntazapfa ariko nagiye kumbera nka papa ngeze ahantu angeza ahantu ntazigera uriya akira icyo nkubwiye cyo uzi ko ntangaje rero wowe wagira ngo uvugana na muka data ubu watsimbaraye neza wakiyemeje ngewe Romeo ni umusore mwiza nkunda kandi ndamukunda cyane masikindi ntacyo cyambuza ko wanawe umasikini ubu ntiyakuroze koko ubu ntiyakuroze kandi babivuze ukuri abatipe b'abakene niba abantu bashaka abakobwa mu ndyo nkawe bivuze ngo iki yarakuroze kuki ukunda amafaranga kuki mukomeza ibintu ni iki kigoye kirimo kuba umutipe n'amafaranga afite uzi ko iyo mbimenya mbere hose nta nubwo twari kuba inshuti kuko niba uri umuntu ubasha kwizirika ku mutipe ukamukora buri kimwe cyose nimujya hano mu nzu azajya ahubwira ati na box yanjye yaracitse mureke urimo urarengera mani ndi inshuti yawe ntabwo nakugira inama uko yaba ari kosa ku icyubahiro cye ibyo by'amafaranga uri kuvuga kankubwiza ukuri nta gihe na kimwe nzamwubaha ukimubaza ngo ese umuti w'inkweto washize sinamuhamagara aho nda ntabwo namuhamagara mu izina rye sinamwubaha nta nubwo twanahora ngo mvuge ngo Romeo na mvuze n'izina rye Romeo sinaritunguta no mu kanwa kanjye mpano uzi ko nari nzi ko uri umuntu ushyira mu gaciro ukuntu tumeze ntabwo turaba gusuzuguzwa uriya mutipe mureke ukuntu tumeze umuntu utabona uko dutaha mu rugo rukize yesi ese mama we yagushyikiramo ibyo bintu ngo ni uko muri abakire arabizi ko njyewe ntashaka agatipe kimbwa nka kariya rero nkubwire ushobora gushaka umuhungu ufite amafaranga bikazarangira nabi ukazabaho nabi mbaba yakuteza urusaku dore walayi ntihagire ijambo rimwe uvuga alo wibe umeze neza se hamwe tujya duhurira nshaka igitaraganya ni amahoro oke nashyerekanze n'ubundi nanjye nawe ngo ukumva wagiye gutyo se ko n'ubundi nawe naciriritse ariko si wagiye agasuzuma oya genda gutyo n'ubundi mva nkugira inama shere se ko wibereye aho ngaho n'ushatse mu cyumba ndakubura yicare hano makuruza ngirayo se ko wari kumungabi ako shere nkicuza ikintu cyatumye ngiye mbana nawe koko
ukagira aho nsuzuguza umwana ungana kurangira ibyare. Nese shere. No. Niki kinakora kugira ngo wishe? Nese mbigenze umwana mwirukane se? Umva nkubwire. Kugira ngo ngiye nawe. Tubane mu buryo bwiza twisanze uko byari hose imbere. Nuko uramwana ava mu rugo. Ana wanje mwirukane kugira ngo wishime. Nkabibona agasuzuguro kose nsuzugura. No. Nta kintu nge nawe turi kuvugana. Nta kintu nge nawe tugomba kuvugana. Kuko uriya mwana wanjye zaha. Hanyuma nk'umubyeyi ambonamo nk'ikindi kintu ntazi mu bigaragara. Mu bintu byose nkorera ndabona nawe mufatanyije. Ufitemo uruhare. No urambwira ikintu mba mubwire rero nta kintu ntigeze nkora kugira ngo nkurwanire ishyaka nimba umwana agufata nabi nimba umwana agusuzugura ngiye nta ruhare mbigizemo kuko uwo mwana njye kukuzana ntabwo namugishije inama none yo kugira ngo nkuzane none rero tuza twumve kandi ibibazo bizakemuka mva rero nkubwire sibyo njye ntabwo nakwemera kugumya gusuzugurwa n'uriya mwana sibyo icyiza nuko ngiye nafata ibyanjye nkigenda nkagusigira urugo rwawe n'umukobwa wawe ibyo byo naguhakaniye kugumya kunkoraho njye nawe tutarumvikana ngo duke muri ikibazo kiri muri uno rugo sigara nta n'umwana wawe sibyo ntabwo ari byo sigara mu rugo rwawe n'umukobwa wawe ikindi wibagiwe kumbwira mbese ibintu nakubye byose ntabwo wabyumvishe kose ariko se ni ikihe kintu nigeze nkora kikakubabaza cyatuma usiga muri uru rugo ibintu byose nabikubwiye ndakeka nta na kimwe utazi ndakubwiye uburyo mfatwa muri uru rugo ntabwo unyumva none agahinda mfite no kugira ngo nsuzugurwe n'uriya mwana ugakeka ko mfite mu ruhare njyewe no ihangane ihangane nta kintu na kimwe ntakora kugira ngo wishime kwihangana kwanjye ko ntabwo byakunda reka ngusigire urugo rwawe sibyo umwanzuro ni ukugenda ngiye reka ngusigire urugo rwawe nigendere sibyo reba ukuntu twabagaho sheri reba ukuntu twabagaho mu buzima bwiza dusohoka tujya ku gisenyi tukagenda ahantu mukabyina tukabyina twishimisha ibyo biheruka kera